Ko mperuka ntanga itangazo hariya ku muhanda ritanga akazi, byagenze gute? Ikigaragara cyo abashomeri bari kurangira muri iki gihugu, ariko ndababona. Iyo ukora indyo uri bubone. Akazi ni akanjye sha. Akazi ni akawe. Garuka inyuma sha, garuka. Gabanya peti. Amagambo, akazi ni Kana akanjye. Kareshe gutya niko kari kuvuga ngo karabona akazi Umuntu bwa ufite mbere. agatwe kangana gutya niwe wandya akazi. Bose waramutse se? Hakira n'agaceza. Nabura kuramukwa gute se? Abantu bishyiraho bakaza batongana mu nzu y'umugabo. Umva rero kado, ndabizi neza ko muri abantu bakuru, ikibazo murakizi, ni akazi, sibyo? Ariko bose ngufitiye amakuru mashya, ubu ngubu yarya ntwara ku buriri. Bose ni ukubeshya, usinye ntiyaraho rimwe gusa. Rimwe gusa biriho bikajya he? Bikajya mu musarani. Tubireke, ngiye kubakoresha ikizamini. Urabizi ko nta kazi katagira ikizamini. Ugitsinda tayari araba yegukanye akazi, sibyo? Yego bose, ngira uwajya kabisa. Niho duheraho. Ntari. Twanaguheraho tukarangiza. Yego. Ikibazo cya mbere kiravuga ati: "What is this?" What is this? I am a church. Sha, urabitsinze, ariko shaka dore kamaze nkubaze, wize ku bw'abakoroni? Cyajya uzi imyaka aka ngaka gafite? Ikiyoni bavukiye rimwe cyarapfuye. Gafite irenze ya nyoko se. Nuko yirirwa atoragura amashashi ku muhanda, ntiyibuke ko afite n'urugo yahahira. Mashaka by'imyaka byanyu ntabwo bindeba. Nimushaka mukore nk'ubutaka cyangwa nuko mukora akazi kanjye neza. Niwe ugiye gukurikira. Ngaho tangira umbaze, nditeguye ko icyangombwa ni uko nsinda akazi. Mama ejo ntiyambaye ku biryo kubera kumbwira ngo nabuze akazi, ngo nzukire umwana wanjye. Humure, nawe ugiye ukabona nutsinda ibizamini. Sawa. Ikibazo cya mbere: "What is your name?" My name is Fisto. Nyumvira kabisa. Wigiye wakiguryo. Nigiye manuka mbaze. Akazi urakabuze sha, hita ujya. Wowe nawe ubundi, wowe peti, akazi uragatsinda, hita ujya kuragira ihene. Ariko boss, murandenganyije. Ceceka, kuko Yesu yarenganya tuzira se, wowe urenganya uzira iki? Rwose uragataza, njyewe nagatangiye kare, natangiye kera. Nyakuragira nyoko mukabanda we, uzi ijambo yambajije uburyo rukomeye. Nushaka ugafata njye ko bamaze kunziza ubushira kubera kano karesha n'igifunzi. Gafata nyoko uri kwibigori by'abandi wanjije. Peti, ntugire ubwoba, ikizamini ntabwo kirarangira, ushobora kubona amahirwe ya kabiri witwaye neza. Yes, kandi ni agasinge. Wagiye ku murenge se? Ikigoryi uri gutongana hano ni kwaswa, wa kigoryi uri gutongana hano ni kwaswa. Ceceka mbere ikindi kizamini cyangwa umutware. Gitangira ahubwo. Okay, ntimumbwirize, nanjye ngiye kugitangira. Ikizamini gihari rero nta Yego, boss. kindi uretse kurwana kugira ngo ndebe nimba ihene zanjye muzazirinda abanzi. Uzi imyaka ngewe namaze ndagira ihene hariya mu musozi wa Kamugunga? Nta kuzuyaza, mwebwe babiri mujye gutangira hariya. Byangira nawe. Umva peti, nibura nyamara ngiye kugusinda, wakemeye ukavuga yuko nasinze. Itsinda hano ni inzoga se? Kure kamera. Bose, njyewe ngiye kwitahira, ndambiwe kwirirwa nkubitwa. Bose, sinikoze neza. Wakabikoze neza akiwakubise n'iri jeri. Ijana niryo ngiye guhangana naryo se? Ni iri kado. Ndetse we, uburyo gikomeye wagira ngo gikora mu byuma. Aka kana ko katangiye kumenyera, karanyinjiranye. Akana gashobora kuba gafite ibidayimoni ukuntu karesha. Reba inkumi yabanje gutera wa wundi. Bose, ndakeka nsinze. Kado, uratsinze pepepe, kuko ndakeka nta wundi uhasigaye mu marushanwa. Bose, njyewe uranyirengagije se? Wese uturuka he kandi? Wibagiwe ko nari naguhaye ka kazi ka desa ngo ndi buze nakererewe? Yambaye. Nanjye naje ngo nkore ibizamini. Ahubwo se abandi barangije? Hari umwana watsinze, nimba umutsinda mugomba kujya muri ring. Ubwo niwe tugiye guhangana. Niwe mugiye guhangana kabisa. Tangire. Sha, njyewe amaze gutsinda, wowe wantsinda sha, reka. Itonde peti. Ndatsinzwe kabisa. Bose, nubwo bimeze gutya, ni njyewe ukwiriye akazi. Reba ijana kubise, ni ukuri. Umva kado, iryo tama ryawe rimwe abiri se warinkuye imbere, akazi nagatanze, watsinze. Bose, ndakeka akazi nagatsindiye rwose. Akazi ko kado uragakwiriye, kuko nkakwimye nanjye nashiduka amata yanjye yahinduye mwatanu. Udakoze subscribe kuri Social TV Empire, niyo yindi wakorera. Nta yindi Nta rwose, yindi nta yindi, rwose. nta yindi. Nta yindi nzi Reba iki ngiki wakora wagira ngo ko kiri subscribe. gucuruza amayinite. Ibi byose mbikesha Social Empire TV. Social Empire ni umugabo sha. Ariko se ucuruza amayinite muri Social Empire? Witwaye neza wanashiduka nawe Social Empire TV guhaye akazi ko gucuruza amayinite, kuko nanjye naragahawe. Ah, gukora subscribe. Nibutse abanyarwanda gukora subscribe. People, WhatsApp, ntimwibagirwe gukora subscribe kuri channel yacu yitwa Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri Social Empire. Munyarwanda wowe ureba izi comedy zacu Iwacu TV, ntibibagirwe gukora subscribe kuri Social Empire TV channel. Action.